Nongeye kubasuhuza aho bakunzi banjye, aho muherereye hirya no hino ku mpande enye z'isi. Nongeye kubifuriza umugisha w'Imana, amahoro ya Nyagasani akomeze abane namwe. Ni twebwe rero twongeye twagarutse, ni channel yanyu mukunda. Nagarutse nabateguriye ibindi bintu byiza, muraza kubikunda nimubikurikirana. Icyo mbasaba ni ugukomeza kutwereka ko muhari nk'uko mbibabwira buri munsi. Mukora subscribe, abatarayikora bayikoze namwe, Imana yo mu ijuru ikomeze kubampera umugisha. Kutwereka rero nta kundi, murajya muri comment mutwandikire uko ibintu mwabibonye. Natwe turabibona, turabasubiza, abaca ku ruhande namwe turabasubiza. Ari icyo mwifuza ko twabategurira ubutaha nacyo twakibategura nta kibazo. Uno munsi rero dufite bino birungo mubonye, dufite ibirayi, dufite broccoli, dufite igitunguru, dufite karoti, dufite poivron, dufite na kokombure, dufite n'amashu. Nibyo bintu nateguye uno munsi ngiye kubatekera. Twatangiye aha rero, nari nteguye ipanu yanjye nk'uko muyizi muyimenyereye, ndayikunda. Ngiye gushyiraho amavuta, amavuta ngiye gukoresha ni ubwoko bwa vegetables oil, niyo ngiye gukoresha. Ndabanzamo amashu mu biryo ngiye guteka byose, ibyo nateguye mbanjiyemo amashu. Nindangiza ndahita nkurikizaho igitunguru cyanjye na karoti. Murabizi mumaze kumenyera mu byo nteka byose ko mbikunda, kuko biri mu bintu bifite akamaro mu mubiri wacu. Nawe niba ubikunda wajya ubikora. Hari abantu badakunda ibintu by'ibirungo nka turiya udukaroti, ibitunguru, ndabizi ko bahari. Abo bose nabo nzagera igihe mbakorere ibyabo bitarimo ibi bintu byose. Impamvu njye mbikunda, mfite abana, nanjye ubwanjye ndabikeneye kuba nashyiramo utwo tuntu tw'imboga tugiye dutandukanye, niyo mpamvu njye akenshi mbikunda kubikoresha. Nimara kubishyiramo rero, mubonye ibyo nshyiriyemo icyarimwe, bifite akarangi keza, birasa neza. Ndakomeza mpindure amashu, muri kubona ko yari atangiye guhinduka kubera ko natinzeho gato, ariko niko nari mbishaka, kuko hari ukuntu ibiryo ngiye guteka, hari ukuntu iyo utashyizemo amashu ngo ashye neza bitaba bimeze neza mu kanwa, ariko njye ndabizi biraza kugenda neza. Nawe nubikora gutyo ukagerageza ukaringaniza umuriro, bizamera neza. Nyuma yaho rero turakomeza duhindure, ntabwo uhita upfundikira kubera ko amashu akunda gushirira cyane, niyo mpamvu ukomeza kubihozaho ijisho kuko turaza kugira igihe tubipfundikira. Murabibona rero uko bimeze. Ngiye gushyiramo broccoli zanjye, ntabwo nari kuzitangizanya kubera ko murabizi zishya vuba. Ubishatse wazishyiramo muri kano kanya, ubishatse waza no kuzishyiramo nyuma, kuko ibi bibiri nshyizemo icyarimwe ubu ngubu icyarimwe, broccoli na okay, sorry, bishya vuba vuba, niyo mpamvu mbishyizemo ntinze. Igihe ushatse wabishyiramo ubu cyangwa ukaza kubishyiramo nyuma bitewe n'igihe wowe ubishakira. Njyewe nzishyizemo nyuma kubera ko nzi ko zishya vuba, izo kokombure na broccoli bishya vuba. Ndabikunda cyane, nkunda kubiteka byonyine, ari agasalade nkagakora konyine, nkicara ndi kwirebera udusho nkaturya, kuko nkunda imboga cyane mu mubiri wanjye, imboga rwatsi. Maze kubishyiramo rero, niho nababwiye ko nza gupfundikira bigafata umwuka. Murabizi umwuka turawukoresha cyane mu guteka, kuko udufasha cyane mu guhisha ibyo kurya byacu twateguye. Turakomeza duteke rero, dupfundikire bize guhura. Turagaruka mu kanya gato. Twagarutse rero, muri kubona ukuntu bimaze gusa, tugiye ko turayifunduye, muri kubibona byamaze guhuraho gake. Tugiye gushyiramo rero noneho inyanya. Nizo ngiye gukurikizaho, nzishyizemo. Ndongera ndapfundikiye. Ibyo ni byo birungo ngiye gukurizamo gushyiramo. Nateguye isosi y'inyanya, sositomate ndabikoresha nkeya, ntegura ubunyobwa buke, ntegura amavuta y'amamesa nayo make, n'utu turungo tundi. Buri wese agira ibintu akunda kuba yashyira mu biryo bye. Inyanya, umunyu, byose muri kubibona. Nibyo rero ndaza gukoresha mu kanya gato. Nkomeje kubashimira abantu dukomeje kubana, mukomeje kunyereka ko muhari rwose. Imana ikomeze kubaha umugisha. Ubu hano rero nari nateguye amavuta, nza gushyiramo ibirayi byanjye byari bimaze gutungana, nabihase ndabironga, hanyuma amavuta nayo arashya neza mbishyiramo, kuko naje guteka ziriya mboga ku ruhande kugira ngo nze kurangiriza rimwe, ntabwo nari kubivangira hamwe byose. Hanyuma ku ruhande nahetse bino birayi, muri kubibona ko nabikasemo duto duto, niko nari mbishaka. Nawe wabikata mu buryo bwawe ubikundamo. Ego, ndimo kubivangavanga kugira ngo bifate byose amavuta. Ndapfundikira rero kugira ngo nabyo bifate umwuka, bishye nk'uko mbishaka. Tugaruke mu kanya gato. Aka kanya rero tugarutse tuje gushyiramo ya mavuta yanjye naberetse, y'amamesa make, kuko natekesheje ubuto niko nari mbishaka. Rero ndaje nyashyizemo, hanyuma yamaze gushya mpise nzana za mboga nateguye ku ruhande, nazo nzishyizeho. Muri kubibona ukuntu birimo gusa neza. Yego, nindangiza nzishyireho hejuru bihure neza. Muri kubona ukuntu bisa neza. Ndabinginze namwe muzabigerageze, buri wese ateka bitandukanye, ariko nugerageza ino ndyo ntabwo uzicuza rwose. Abana bazabikunda, abakuru bazabikunda, kuko harimo ibintu bikungahaye mu gufasha umubiri wacu, cyane cyane nk'imboga. Muri kubona ko nazibanzeho cyane. Ibyo rero byose bitetse abana barya bakabyishimira. Hanyuma nshyizemo twa turungo twanjye, nawe ufite utwawe ukoresha, si nkubwira ngo uzakoreshe utwanjye, nawe ufite utwawe wakoresha. Nibyo rero ndimo gushyiramo, muri kubibona. Nindangiza mbihuze neza. Yego, kubona ukuntu biri gutangira gusa neza rero. Hanyuma mfundikire nanone ngaruke nshyiramo ubunyobwa bwanjye. Ubunyobwa sinari kubutangizanya kuko murabizi ko bushiriza ibintu. Yego, mushyizemo kuri ino etape. Murabibona rero ukuntu bisa. Ndi kugerageza kubereka, nkapfundura nkabereka kugira ngo mubirebe. Aha rero nari maze gupfundura ubunyobwa bwahuye nabwo, muri kubibona ukuntu birimo gusa byahuye rwose, byanahiye uko nari mbishaka niko byagenze. Kandi ukitondera gushyiramo akariro gake, ntabwo ibintu nk'ibi ntabwo ushyiramo umuriro mwinshi, kuko uba ukeneye ko biza gusa neza, kugaragara neza, nta bintu byo gushirira dukeneye. Wite ku muriro rero urimo gutekesha, nta puresha uri guteka ibintu nk'ibi, nta mu guteka nta kwihuta bibamo, keretse bitewe n'ibyo ari byo. Nk'ibi rero biba bisaba ngo ubyitondere. Ntubiteke wiruka udafite umwanya. So kugira ngo nawe bize kuguha ibisubizo byiza, nawe ubyitaho ukabiha keya. Aha rero tubanza gushyiramo agasosi tomate, then turapfundikiye. Muri kubona ko byaje bisa neza. Aha ngaha muri kubibona uko bimeze, twakoresheje amazi make, murabibona ko bidafite isosi nyinshi ikanganye, birasa neza. Mbese muri make uwo wabigaburira wese yavuga ati kabisa ndariye, ndiye indyo imeze neza. Yeah. Bitwereke muri comment, mutubwire uko muri kubibona. Ya, muzanabigerageze namwe mutekere imiryango yanyu, turabizi bazabikunda. Za broccoli zajya muri kubona ko nazishyizemo nyuma, muri kubona ko zitahuye. Abakunda kuziteka murabizi, bazishyizemo kare zashya cyane ntunazibona, ariko uri kubona ko izanjye zigaragara. Nkanjye nk'umukunzi wazo, uri kubona ko ndaba nishimye ndi kuzirya nzitora rwose nezerewe. Muri kubona ukuntu ibiryo byacu bisa noneho muri kano kanya, birasa neza, biteye amabengeza rwose. Oh my goodness, wow, muri kubibona rwose. Murabibona ku isahani tugiye kurya, tubahaye karibu namwe muze dusangire. Ni ukuri turabashimiye abo twabanye muri ino video turi kubategura rino funguro. Imana yo mu ijuru ikomeze kubaha umugisha.